We're glad you joined us. Each year, MTSU selects a book for the summer reading program. This year's selection is Three Cups of Tea, One Man's Mission to Promote Peace, One School at a Time. The memoir, touted by Tom Brokaw as thrilling and one of the most remarkable adventure stories of our time, details the author's quest to build schools in Pakistan and Afghanistan. Last summer's book selection was An Ordinary Man by Paul Rusesabagina. That book was the basis of the 2004 movie Hotel Rwanda, which was nominated for 3 Academy Awards. Rusesabagina spoke last August at the university convocation. We have some excerpts from his speech. Here he talks about the virtual siege of his hotel by the militia. On April 23rd, I had gone to sleep at 4 in the morning, 4 a.m. I had spent my day and night, almost 24 hours, 22 hours, phoning, dealing with water and everything, all of those details, sending faxes to the whole world, seeking for help, inviting the United Nations to send soldiers, and yet they withdrew. I was seeing them when they were leaving, abandoning us, but I insisted, sending them faxes, sending to the U.S., the White House, the State Department, Paris, they resigned in Paris, all over the world, disturbing each and everyone. I had nothing to lose. In any case, there was nothing to lose. And at 6, I was woken up by soldiers. Those soldiers who wanted to kill all the people in the hotel. I heard a voice at 6. I jumped out, actually, of my bed when the phone rang and picked it up. And I heard a voice from a young lieutenant who was from the Ministry of Defense telling me that, sir, are you the manager of the hotel? I said, yes. If you are the manager, an order from the Ministry of Defense, turn out all these people who are in this place, and you've got 30 minutes to do this. I took things a little bit in a light way and told him that, sir, I started charming. Sir, do you know that these people who are here are refugees? I'm willing to tell them to go, but where are they going? Who is taking them? How is he taking them? What kind of security has been organized? They just laughed and told me, but did you really understand what we meant? I said, maybe no. If you didn't, tell those cockroaches to leave as they came. As they came in Kinyarwanda, I meant to say that we do not care. We don't care wherever they want to go. I then told him that, my friend, now your message, it has been decoded. But please, give me 30 minutes so that at least I can just get out and dress. I took much more time negotiating for 30 minutes than the 30 minutes I was just begging for. I was given my 30 minutes at the end, and I just looked around. All around us, the hotel was surrounded by militiamen in uniforms, by the army people in military uniforms, and with the weapon, all the traditional weapons, spears, machetes, clubs, hoes, guns, each and every anything you can think of. That time, for the first time in my life, I was desperate. And I remember saying to myself that, listen, Paul, this is the end of everything. I immediately went down to my room, started calling all the generals I knew within the country, because that timing was perfect. 6 a.m. in Kigali, was 6 a.m. in Paris, it was 6 a.m. in Brussels. There was no one to disturb in Europe. It was 6 a.m., it was midnight in New York and Washington, D.C. That timing was really perfect. So I had to rely on my local acquaintances. I then phoned all the generals I knew in the country, and before the end of my deadline, I saw the Assistant General Chief of Staff for the police just on the hotel compound. When I saw him, I just relaxed a little bit and said, this guy is not the one who is going to do the dirty job. And when that day,
That gentleman saved our lives. But he saved our lives because we had one of the most important weapons. My phones were working. But 3 days later, on April 26, one of the journalists who were in my hotel took a hotel phone early in the morning, called Radio France International, and started to describe how militiamen were losing, how the army was losing, how the rebels were advancing, and how we were just starving in the hotel, just stuck within between. Before the end of his interview with Radio France International, I saw one of the colonels in charge of security in Kigali calling me from the hotel main entrance, telling me that, listen, Paul, I have come to pick up that dog. That dog was supposed to be the journalist. I invited him to my office, and we discussed for hours, me trying to make him understand that it was not a duty of a colonel to hunt after a dog. That was a dirty job, which was supposed to be done by small boys, not by a colonel. After long discussion, again, he left without Thomas. Today, Thomas lives in America. This ordinary man who became a real-life hero, who managed to save the lives of more than 1,200 people during the 1994 genocide in Rwanda, hoped he would have been able to stay in his native country. But it is still too dangerous for him. Today he lives in Belgium. He had these final words for the students. Today, ladies and gentlemen, young people, especially you freshmen students, this message is your message. Remember this, the future, the whole future is right in your hands. This world, to young people, you, is yours. You can shape it the way you want it to be. Do you want this world to be a better world? It will. You will make it. Whenever there's a will, there is always a way. So I wish you all the best in your lives. And my final word is you, to you young people. Go outside there and make a difference. Thank you. Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 9 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2024. Kaba twinjiye muri studio za Radio umwe uyu munsi turi kumwe n'umushyitsi. Umushyitsi akaba ari porte-parole cyangwa umuvugizi wa MRCD. Tukaba dufite byinshi cyane turibuze kuganiraho, cyane cyane mu bijyanye na politike yo mu karere, cyane cyane byumvikana politike mu Rwanda. Ese bimeze gute hanze ahangaha, bimeze gute? Tumaze iminsi tubona muri géopolitique ari abayobozi ba MRCD, aho twabonye Bwana Paul Sesabagina Ostro. Hari byinshi cyane nk'umuvugizi wa MRCD mushobora kutubwira. Tukaza kureba mu bijyanye n'amatora mu Rwanda, ese MRCD irimo irabibona gute, cyane cyane yuko tubizi neza ko rwose MRCD yikurikirana hafi cyane. Noneho tuze gusoreza mu bijyanye n'umutekano mu karere, tujurwo turareba mu burasirazuba bwa Congo uko ibintu bihagaze, kuko turimo tubona yuko intambara za Paul Kagame mu burasirazuba bwa Congo zikomeje kugenda zimuhenda cyane, kandi azitakarizamo abana benshi b'Abanyarwanda. Biba bivuga ko ari n'umutungo imisoro y'Abanyarwanda ibirimo kugenda ihatikirira. Tudatsinze rero Madamu Christine Mukama, tubifurije ikaze kuri Radio Ubumwe. Mwasuhuza abakunzi ba Radio Ubumwe, mugasuhuza Abanyarwanda bose, ndetse mugasuhuza n'inshuti za MRCD, tutanibagiwe n'inshuti zacu zo muri RBB. Tuzi ko naho dutanga umuganda. Ya murakoze Francois, reka mbahobere mwese bavandimwe kandi inshuti, turi dukorana kuri uru rugamba rukomeye. Mbasuhuze aho murararemo abavandimwe bacu barimo, suhuze abavandimwe bacu muri PDR ihumure,
nabo muri Rwanda Bridge Building, kandi suza abanyarwanda muri rusange, abari mu buhungiro, abari ku misozi wacu hariya za Nyaruguru n'ahandi hose, bene wacu bari mu gihugu I Kigali n'ahandi hose, turabasuza, turabakunda, turabakumbuye, Kristo Yesu akuzwe mwese, kandi Imana ikomeze ihorane namwe. Murakoze cyane. Urakoze cyane Madamu Christine Mukamara. Tuyihuse rwose ngira ngo tumaze iminsi tubona ko hari byinshi cyane haba mu rwego rwa diplomasi aho tubona bamwe mu bayobozi ba MRCD bakomejemo kugenda bakora ubuvugizi cyangwa bakora ibikorwa bya diplomasi ku buryo bwagutse turimo kugenda tureba Abanyarwanda bakaba bagumye kugenda batubaza bati se ni iki MRCD yadusobanurira ni iki yasangiza Abanyarwanda ku bijyanye n'iby'abayobozi ba MRCD bakomeje kugenda bakora akazi gakomeye kamo kugenda gakorwa aho dukomeje kubona aho Bwana Paul Sabagina akomeje mu buvugizi aho twamubonye Oslo muri iki cyumweru turimo turangiza haba ngira ngo mugire icyo mudusangizamo se ni mu byari byamujyanye se mu bikorwa bya politike bijyanye n'uburenganzira bwa muntu kuko buriya tuzi cyane cyane ko Mwita pose Sabagina abajyanywe kenshi na kenshi n'ibikorwa by'uburenganzira bwa muntu kandi iyo tuvuze uburenganzira bwa muntu byanze bikunze hazamo freedom kwishyura ukizana haba mu kuvuga ibiti mutanga ibitekerezo haba mu kugira umutungo haba mu gusangira ibyiza by'igihugu hari byinshi cyane buriyo tuvuze ibintu bya human right uburenganzira bwa muntu buriya ni ni ibintu byinshi bitandukanye umuturage uwo ari wese w'igihugu aba agomba kudahezwamo ni iki mwabidusobanuraho nk'umuvugizi wa MRCD mu bikorwa bigaragara birimo bigenda bigaragara bya bamwe mu bayobozi ba MRCD barimo kugenda bakora ya murakoze Francois mu by'ukuri ibikorwa birimbanyije ari ibyabaye n'ibigikomeza kuba nyakubahwa Dr. Paul Rusesabagina akomeje ubuvugizi ku burenganzira bw'ikiremwamuntu ngira ngo mu minsi ishize mwabonye icyo bise Forbidden Stories bari abanyamakuru bagera kuri 50 bakomoka mu bihugu 11 bishyize hamwe kugira ngo berekane ukuntu igihugu cy'u Rwanda cyakomeje kubeshya amahanga muri diplomasi cyitwaje genocide cyitwaje n'ibindi byose gihora cyitwaza ariko ntikivugisha ukuri kikabeshya amahanga yose kugira ngo bakomeze babafashe bakomeze babumve mu mpande zose kandi batari gukora ibisabwa n'ibihugu demokratike byose kuri iyi si muri rusange ubwo rero nyakubaha Dr. Paul Rusesabagina we ikintu ari gukora muri no minsi nuba mwaramubonye hesha agenda avuga kuba yaragiye Oslo ni ikintu gikomeye cyane Oslo hariya murabizi ko uburenganzira bwa kiremwa muntu niwo murimo bakora wa mbere mu buvugizi ku isi hose bareba uko isi yifashe ibihugu byifashe mu byerekeye kurengera uburenganzira bwa kiremwamuntu numva mwibuka ko na Diane Kanimba Karine Kanimba yigeze kuvugirayo ari kuvugira papa we ari mu buroko murabyibuka ibyo yavuze byari inkuru ndende kandi nziza cyane kuba rero baramutumiye bakamuhamagara bati ndumva baramubwiye bati wowe twifuje yuko waza kuvugira hano mbere ya kera mbere y'ufatwa ariko tugira ibyago bakujyana utaraza kutubwira igitekerezo cyawe uko ubona ibintu bihagaze ubu rero yaboneyeho umwanya wo kujyayo ababwira nyine uko u Rwanda ruteye uko bamukidinapye uko bamukoreye torture ageze mu Rwanda mbese muri make abicamo uko yaje no kurekurwa agezeyo rero twaje kumenya ko igihugu cy'u Rwanda cyari cyatangiye no kwitambika
ngo ntibamuhe ijambo, ariko bakibagirwa ko yari yatumiwe. Yari umu VIP, ni ukuvuga VIP ni umutumirwa wo mu rwego rwo hejuru. Ibintu byose babishingiyeho ni bavuze mbere hariya Oslo, bamuha ijambo kuko isi yose yashaka kumwumva, kumva uko abitekereza, kumva uko yabibonye, kumva uko yabihagazemo, kumva muri rusange uko yabwira isi ko igihugu cy'u Rwanda kimeze. Yabisobanuye rero kandi mu kubisobanura ntabwo yanyuranije na Forbidden Story, kandi no muri Forbidden Story mwabonye ko arimo baramuvuga bariya abanyamakuru bakamushyiramo, bagashyiramo ba ntwari bishwe kuko niwe munyamakuru iriya Forbidden Story iheraho, kuva imirimo yari yaratangiye bayiburizamo bakamwica, bariya abanyamakuru biyemeje gukomeza imirimo atashoboye kuzuza bashyira hanze ukuri kose kwambika ubusa iriya guverinoma y'abicanyi. Iriya guverinoma ikomeje guhiga abantu mu gihugu imbere, ikanabahiga mu gihugu inyuma mu babahunze, bagashyiramo zira stories za uko bishe Colonel Patrick Karegeya mu South Africa, bagashyiramo story y'ukuntu bagiye kurasa ba Kayumba Nyamwasa, bagashyiramo n'abandi nubwo bashatse kuroga Dr. Theogene bakoresheje umuntu wabo uri mu Bubiligi nawe akabexpoza akabashyira hanze akavuga uburyo nyine bamuproposaga plane zose zo kwica Dr. Rudasingwa, bagashyiramo n'abandi benshi mwarabibonye sinirwa mbibasubiriramo. Muri make icyo nashaka kuvuga ni uko Forbidden Story imaze gusohoka, Dr. Paul Rusesabagina agiye kuvuga muri Oslo, ibyo byose ni continuity, ni uruhererekane rwerekana yuko mu Rwanda dukeneye ko ubuyobozi buhinduka, uburiho burananiwe, uburiho bukora nabi, uburiho burica, bugatoteza abanyagihugu ari mu gihugu imbere ari no mu gihugu inyuma. Ibyo rero ni ibikorwa MLCD iri gushyigikiramo cyane umukuru wacu Dr. Paul Rusesabagina, kugira ngo isi yose imenye ko kariya gatsiko kari ku buyobozi Kigali kari gukora nabi, kica Abanyekongo, kica Abanyarwanda, kabuza uburenganzira bwa kiremwamuntu muri kariya karere hose. Dukeneye the change, dukeneye changement de pouvoir, dukeneye ko ubuyobozi buhinduka muri make, dukeneye tunyotewe kandi kubona u Rwanda ruyoborwa n'abantu b'intwari, n'abantu bashobora gutuma tubana tukagira amahoro mu karere hose muri rusange. Murakoze. Murakoze cyane. Turibuka muri cya gihe mu minsi ya mbere ubwo bashimutaga Paul Rusesabagina, wari ugiye n'ubundi akurikijwe Sankara, Kalisa Sankara wari umuyobozi wa RM hano kuri radiyo umwe. Ndibuka ko aribwo nakubwiraga, twaganiraga tuti Kigali Paul Kagame amanitse idarapo rya MRCD. Aka kanya ngira ngo mbabaze MRCD mu ruhando rwa politiki nyarwanda, ese mu bijyanye n'amatora muri mubibona gute ko umuntu bita Paul Kagame akomejemo kwigizayo abakandida twakwita ko ari abakandida, kuko buriya akenshi na kenshi twaje kwibona ko umuntu bita Paul Kagame atinya umuntu bita Ingabire ntiyanatinyuka. Mu bijyanye n'amatora MRCD irimo irabona uri iriya twabyita ko ari niba twabyita umukino cyangwa twabyita ikinamico barimo gukora, kubera yuko batemera ko mu by'ukuri abantu biyamamaza uretse bariya tubona William Philippe bemerera kuyaherekeza bariya. Ni iki mwabitubwiraho nk'umuvugizi wa MRCD ku bijyanye n'aya matora arimo gutegurwa mu kwa karindwi? Oh, François, murakoze kuri icyo kibazo cyerekeranye n'amatora. Twebwe muri MLCD ntabwo tubitindaho cyane kuko ni ikinamico turabizi, kandi no mu Rwanda nabo barabyivugira baravuga bati tuba dufite umukandida umwe rukumbi wemewe witwa Paul Kagame, abandi bose ni ukumuherekeza, na ndetse bakabishyira no mu rwenya rwabo bati muzaza kwakira umugeni. None se iyo wacyuye ubukwe ntihashobora kuba abageni babiri umwe aba ari umukwe n'umugeni gusa nta bindi, ni ukuvuga ngo amatora ni umukwe, umugeni ni Paul Kagame niwe uzatorwa. Nabo barabyivugiye batanga agaseke ngo ko gushyigikira umugeni wabo,
muri make rero muri emergency ibyo ntabwo tubitindaho bira ni ikinamico ni nayo mpamvu nk'abanyarwanda tusobanukiwe uko bigenda hariya twebwe emergency ntabwo twiye dupretanda cyangwa se tugerageza kuvuga ngo twajya mu matora ujya mu matora uko hari ujya mu matora uko ari abantu bafite demokarasi iyo ari abantu badafite demokarasi ayo matora ukaba uzi ko ari ikinamico nta nubwo ubeshya abanyarwanda ngo uzayajyamo nk'uko hari abapolitisiye benshi bajya babeshya ngo bazajyamo kandi babizi neza nabo ko ntabo bazajya kuko batatunguka hariya uhatungutse baragufunga cyangwa se bakakwica nk'uko bagiye bafunga ba Diane Rwigara mu bihe byashize bashaka kwiyamamaza ko bagiye bagirira nabi bariya uriya bajyanye indera barafinda ntacyo bamuziza ngo ararwaye ngo ko ashaka kwiyamamaza ibintu nk'ibyo niyo mpamvu rero Mercedes ntabwo tubitindaho twe tuvuga ko kandidatire yacu tuziyamamaza kuko Kagame atakiyobora u Rwanda ari uko igihugu cyabaye demokaratike niho natwe tuzajya mu ruhando rw'ayandi mashyaka mu kwiyamamaza tugakora kampanye bashaka bakadutora batanadutora tukishimira abandi batoye basimbuye iriya ngoma y'igitugu ntabwo rero twa tubitindaho tubona ikinamico cyawe hano komoze mpita nko kureba uburyo nyuma y'aho amaraporo yose arimo kugenda asohoka ahubwo twabonye ko ari ibintu byubakiye ku munyamakuru Ntwari William burya eso burya rya umuntu bakwita n'izina rikaguhama Ntwari yabaye Ntwari yemera gupfira ukuri Kizito Mihigo wavuze ati mwancutse rimwe ntimuzancuka kabiri nshobora kwemera gupfira ukuri aho kugira ngo nzabe igifu bagane turimo turabona kubera imbaraga zazanywe ni Rwanda classified tukaza kubona n'ibi byose bigenda bisohoka i Kigali harimo ikintu cy'ihungabana turimo turabona ibintu tukivuga tuti waba utekereza ko ni ubwa mbere tubonye mu gatsiko bafite ihungabana rikomeye bakora mobilisation tubona ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga bariya ba Vincent Biruta ngo rwose ngo ibi ntabwo byaduhungabanya ngo abanyamerika baribwira ko wenda ngo guverinoma ihita igwa bakora ku bantu bose bakavuza induru ngo rwose ngo barashaka kwica amatora ngo bashaka kugarura jenoside ukibaza uti ko barimo kukubaza iby'urupfu rwa Kizito bihuriye he n'amatora ko barimo kukubaza iby'urupfu rwa Ntwari William bihuriye he na jenoside ko bakubaza iby'uko wishe Patrick Karegeya byabihuriye he no kwica amatora ko bakubaza uko wishe Seth Sendashonga ukabyigamba biri on record byabihuriye he na jenoside ibi bintu wawe keka ko ari iki kirimo kotsa munsi y'ibirenge bya bari abagabo ba Kigali ya ikibotsa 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 kirumvikana hari nuzana nakurikiye y'igifaransa kuri YouTube sinibuka bashyizeho banza ari African Flash Flash Africa something like that bavugaga bati ari abagabo bari barimo baravuga bati mante irarestera toujours quelque chose urabeshya ukabeshya ariko hari umwaka ugeraho ntusimbuke icyo kinyoma ukaba exposed ukajya ugashyirwa hanze ikinyoma kikajya ahagaragara ntekereza rero yuko uyu mwaka w'ibihumbi bibiri makumyabiri na kane ni umwaka wo gushyira agatsiko hanze amabi yose kakoreye abanyarwanda amabi yose kakoreye abanyekongo amabi yose kakoreye abarundi n'abandi bose duturanye bagiye bagirira nabi ayo mabi kakoreye abanyarwanda cyane cyane bo basanze mu gihugu n'abo bazanye tujye tubyibuka hari igihe tujya tuvuga ngo kari agatsiko kagire n'abo abanyarwanda ngo bose tukabashyira mu gatete kamwe kandi hari abantu baturutse hanze bazanye nako barwanana nako nabo babagirira nabi ubwo rero ntekereza ko uyu mwaka ari ukuba kwambikwa ubusa ikinyoma cyabo kikajya ahagaragara amahanga yose akakimenya natwe abanyarwanda tukashirika ubwoba bwo kurwanya icyo kinyoma no kwifuza yuko barekura igihugu cyacu bafashe bugwate kigasubira mu maboko y'abanyagihugu banyabo bafite urukundo bashaka umubano bashaka umubano n'amahanga bashaka umunyarwanda yisanzura akishyira akizana ndetse birenze ibyo twanyuzemo kera
kera mu ngoma za kera zaba iz'abami zaba izo kwa Kayibanda no kwa Habyarimana. Ibyo bihe byose bibi byatunyuzeho tukabirenga nk'Abanyarwanda, tukiyunga tukubaka koko ihanga rikomeye n'abantu bose bazareberaho ko twunze imitima yacu kandi ko Imana yadufashije. Ntekereza rero ko igihe ikibautsi igitutu nicyo ngicyo cyo kubona amahanga amenya ukuri, abaturanyi bamenya ukuri, Abanyarwanda bari mu gihugu bamenya ukuri, Abanyarwanda barenganye barwananye na kariya gatsiko nabo bamenya ukuri mu kurenganwa kwabo. Ni ukuvuga abantu twese baraturenganije baraduhohoteye, tubaye hanze imyaka 30 duhunze igihugu cyacu, natwe dukeneye gakondo yacu. Enough is enough, ase etase. Bari abantu ntibashyira agapira hasi bareke igihugu kiyoborwe na ba nyiracyo. Urakoze. Aho hantu twabonye Madame Jeannette Kagame amabwira urubyiruko ngo ntibazemere ko ibyagezweho bisenyuka. Iyi mvugo imaze iminsi ivugwa na bariya bayobozi bo mu gatsiko cyane, nko muri MLSD. Iyo mwumvise imvugo nk'iyingiyi Empress ibwirwa urubyiruko, ni iki mwabivugaho? Kuko bagumya kwitsitsa ngo urubyiruko ntirizemere ko ibyagezweho bisenyurwa. Bizaba bisenyurwa nande? Ni iki mwabitubwiraho umuvugizi wa MLSD, cyane cyane ko muba mukurikirana imvugo za kariya gatsiko, uburyo barimo kugenda ba brainwashing cyangwa buza ubwonko bw'urubyiruko? Ni propaganda zabo nk'uko bivuze, ariko mu by'ukuri dushyize mu gaciro uko MLSD tubitekereza n'uko tubyifuza, twumva nta muntu ukunda igihugu wasenya ibyiza by'igihugu. Iyo ukunda igihugu bifuza ko ibyiza by'igihugu bigumaho, nta muntu usenya ibyiza ahubwo usenya ikibi. Bo rero baba confusing, bashaka kurimanganya abantu, babwira abana ngo nta muzi shyigikira bazasenya ibiri byiza by'igihugu. Nta muntu ushobora gusenya ibyiza by'igihugu, ahubwo bagombye kubwira abana nk'uko natwe twese tubyifuza, dusenye umuco mubi, umuco mubi wo kwicana, dusenye umuco mubi wo kuroga, dusenye umuco mubi wo kwikubira, dusenye umuco mubi wo kwanga demokarasi ngo ugeho imyaka 7 n'ubwibone. Wagombye kuyobora imyaka 7, niba ari 7 konstitusiyo ikwemerera cyangwa 5, ukiyongeza manda ya kabiri, ukiyamamaza bagutora bakagutora batagutora ugategeka imwe. Turafite ingero, Donald Trump yayoboye Amerika manda imwe, Abanyamerika bamubwira turakabije gusara, bamwirukana batora undi. Iyo demokarasi niyo dukeneye, ntabwo dukeneye umuntu ugundira. Tuzasenya abagundira ubutegetsi, dusenye iyo mico mibi yo kwicana, kuroga, kwangana, kwibona, kwanduranya n'abaturanyi. Iyo mico mibi tuzayisenyeho, turabimwemereye, turabibemereye. Ariko ibyiza byubatswe mu gihugu cy'u Rwanda nka MLSD, twebwe aritwo dufashe Rodovan, aritwo dufite imbaraga turi MLSD, twajya tugashyikira ibyiza byose abantu bahashyize. Niba ari amazu meza bubatse urahasenyera siki, keretse ari intambara yasenye bombe zikayagwaho nawe ubishaka. Ariko kurentazio za ntitwasenya ibyubatswe byiza, ntitwasenya ikintu cyiza cyose baba barashoboye kuzana muri cya gihugu twagishyigikira, ariko ikibi cyo tuzazisenya. Turebye yo gusenya ibibi kuko tukubaka ibyiza, kuko ibyiza birahari kandi birigaragaza, birivugira. Ikintu cyiza buri muntu mwiza wese agomba kugishyigikira, ariko ikibi ugomba kugisenya nta romoro ufite, nta kwicuza, kuko ikibi ni ikibi nyine kibyara ibintu bibi. Nkavuga rero nti iyo babwira urubyiruko kudashyigikira gusenya ibyagezweho, bajye bashyiramo mu byagezweho harimo ibibi n'ibyiza. RPF yatuzaniye ibi byiza byabo, tuzabikomeza, ibibi byabo tuzabisenya, byo turabibemereye kuko nicyo twahagurukiye, tugomba gusenya ibibi. Noneho ibyiza rero bikaba ari byo bituma Abanyarwanda bongera kuba Abanyarwanda b'ukuri, kuko umwuga w'Umunyarwanda ahageze hariya hanze muri muri Legion de Grara, kuravuga ngo Umunyarwanda, abantu bose bakureba ikijisho bati bo kwa Kagame. Kandi ntabwo twese turabo kwa Kagame, ntabwo twese turoga, ntabwo twese twica, ntabwo twese turi babi. Iryo zina ryacu bakwambuje
bakaduharabika bagatuma turebaga nabi, tugomba gukuraho icyo gisuzuguriro ku buryo umunyarwanda hazagera abazaba bamukunda bakamwubaha bakamenya wa munyarwanda uzi gucumbikira abamusanze uzi kubana neza n'abaturanyi, wa munyarwanda wiyoroheje utibona utirata, wa munyarwanda udashaka kwiba ibihugu by'abandi ngo arengere imbibi. Ibyo tuzabishyiraho hanyuma ibi bitubisenye ariko nuko bimeze. Bajye basobanurira abana rero ntibakavuge ngo gusenya gusa, hari ibyo wasenyana n'ibyo washyigikira ukabirwanira ku buryo biguma, kuko twese dukunda igihugu kandi tukifuriza ibyiza. Murakoze. Turatuvuga FPR iyo yigisha nk'abana bavutse nyuma 1994 ubu barimo baragera ku myaka 30, babigisha ko cyangwa babigishije ko nta Rwanda rwabagaho, ibyo babona byose byatangiye ku bwa FPR. Ariko mu by'ukuri ntawe ubiyobewe ko iryo terambere bavuga baje bakomeza abandi bageze, nk'uko Habyarimana yaje akomereza kwa Kayibanda memo, nk'uko Kayibanda yagiye akomeza aho ubwami bwari bwaragejeje mu gihe cyabo bari barimo muri kirya gihe. Turatubwira tukavuga tuti hari abibeshya ibintu rimwe na rimwe, ukavuga uti ngo Kagame ngo yubatse u Rwanda, nkeka ko tubyumva kimwe. U Rwanda rwubakwa n'Abanyarwanda. Kagame yinjiye muri Kigali afite Kalachnikov na bote n'agatabo karimo amazina y'abaofisiye biwe, ni Abanyarwanda bubaka biriya. Ayo mpamvu nkunda kuvuga nti nyuma ya Paul Kagame na FPR Abanyarwanda n'u Rwanda bizahoraho. Ugasanga abantu wagira ngo nta kintu cyari kiriho, za stade amahoro ntabwo zari zihari uretse kuba barazivuguruye ejo bundi, za Faisal ziki. Ubu munsi ushobora kubabaza uti mumbwire ikintu Kagame yubatse kitari iki, ko numbwira convention center n'imisoro n'inguzanyo mu mitwe y'abanyarwanda izishyura yubakijemo amahoteli yiwe yose, n'iki byose biriya byose ntabwo ari ibya Paul Kagame, ni iby'abanyarwanda ko nibo bazabyishyura. Ko ntaho tuzi Kagame imitungo Rutagambwa yaramusigiye, ku buryo twavuga ko yagiye muri banki agafatamo amadeni, buri munsi afata miliyoni 10 z'abanyarwanda akubaka miriya mishinga yiwe ku giti cyiwe. Ariho tubona ko mu Rwanda havutsemo ibihugu bibiri, ibihugu by'abagashize za Nyarutama hariya, za Rebero, za Kibagabaga, Gacuriro hariya. Abo ngabo rwose bo iyo bakubwiye ko bagomba kurinda ibyo bagezeho wabyumva wa mugani, ariko wareba mu kindi gice cy'Abanyarwanda ukabona ko ni inzara barimo yicwa n'inzara, ubukene ni bwose barirukanwa mu mitungo yabo baricwa bakabizira ba Rwigara twayibonye ba Rwabukamba ba mirimo barabo bonyine tuvuga mu byaro ntibavuga. None ngira ngo tuve mu bijyanye na politiki ariko turebe n'ibijyanye n'umutekano. Dukomeje kureba ko mu by'ukuri za ntambara za Paul Kagame n'ubundi agumya kurwanira aba imperialiste muri za gahunda zo kugeza ya makompanyi corporation companies kugira mu mabuye y'agaciro yo muri Congo. Paul Kagame akarwana azitirira ngo agiye guhagarika jenoside, ako twese tukaba tubizi ko abo batutsi bavuga agiye kurengera ari za corta hariya muri za rubaya. Ntambara zikomejemo cyane, abana b'abanyarwanda bakomeje kugenda bapfira muri raporo tugenda tubona nyuma ya za sake yo gupfusha abana benshi cyane, abasirikare benshi cyane, mu baofisiye benshi cyane. Ibyo ni amafaranga y'igihugu yakagombye kuba ashorwa mu buhinzi, ashorwa mu burezi, ashorwa mu buvuzi, aho turimo kubona ibigo nderabuzima byinshi mo kugenda bifunga kubera kubura mikoro. Ariko wareba ku rugamba muri Congo, ibyo bisasu biturika bigura amamiliyoni ugasanga ntibihabura. Turimo turabona intambara muri za Kanyabayonga, aho bashaka gufatira iriya rokete za Kanyabayonga, ariko tukaba tubona ko FARDC na SADC na Wazalendo bakomeje kugenda aho amavilaje akikije Kanyabayonga arimo kugenda yigarurirwa n'ingabo za Congo n'abafatanyabikorwa. Hari amavilaje ya za Cyagara, za Maringa, za Kitanga, za Rusuri, Rusoga, za Cyagara, za Mirangi ndetse za Rubona, za Rutobo, za Rutarongo turimo turabona, za Kibirizi, za Kikuku hariya, za Nyanza yarabo turimo turabona. Turimo tubona ko umuvuduko w'ino ntambara urimo kugenda urushaho gukomerera RDF 23. Twagaruka kuri axis ya za Masisi, naho intambara turimo turabona kuri axis ziriho ingabo z'Abarundi bazendo na FARDC ndetse na SADC. Izi ntambara zikomejemo kuri turimo kubona ko ritime zirimo mu iki cyumweru ko kirangije iminsi 11 ishize, RDF itakaje abaofisiye bakomeye benshi, abana ba rubanda benshi. Amakuru dukunye kugenda tuvana i Kigali nuko amarira ni yose mu miryango, abenshi ntibagishobora no kuba itwara mu Rwanda ngo bashyingure, barimo barabashyingura za Mushaki, barabashyingura za Rucuro. Ibi ni bigumye utinda tureba ko
no ku rugamba arimo kugenda atsindwa, atari ku rugamba gusa rwa diplomasi ndetse no mu rwa muri guerre médiatique yose mugenda atsindwa. Biragaragara ko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame taba ku rugamba urimo guhitana abana b'abanyarwanda n'imitungo, kuko ari amafaranga akoreshwa hariya akomye akoreshwa mu bintu nk'uko nabivugaga. Twareba muri guerre médiatique ni ibitwayemo tuvuyemo, n'ubundi Paul Kagame na sisteme yiwe ibyabo byose biri ku karubanda. Twareba mwe aka kanya mu bintu bitambuka, twavuga tuti ni kimwe abitubwiraho izi ntambara zikomeze guhitana abana b'abanyarwanda, kandi bigaragara ko byanze bikunze izi ntambara Paul Kagame yajyanye muri Congo zishobora kuzamugarukana. Ko nibaza nti ni gute watubana ibihugu bine, ibyo bihugu bine byose bikaba birimo kurwanya aho wagiye kwiba? Ni gute igisambo kijya kwiba kikagumya no kurwanira mu rugo rw'abandi? Reba, urabona ko Paul Kagame RDF ya Paul Kagame iri muri Congo irwana na Congo, irwana n'igihugu cy'abaturanyi cy'Abarundi, irwana na Tanzania, tukongeraho South Africa na za Malawi. Ibi bintu urabibona gute? Cyane cyane ko muri ya politiki y'ubushwanyi n'amahanga nkeka ko MLCD mu biraje ishinga hagomba kuzaba harimo n'umurongo wa politiki y'ububanyi n'amahanga, kuko nk'uko Abarundi babwiye Kagame bati iyo utwinze inzu y'umuturanyi yumenya ko yaba yitahiwe. Ni kimwe abitubwira ko izi ntambara zirimo zigenda zigumya kumara abana b'abanyarwanda, kandi ibi byose bikaba bizazana ikibazo ku gihugu cyacu nyuma y'izi ntambara zose. Ya murakoze François. Njye ntekereza ko abagize guverinoma y'u Rwanda nibo twakagombye guhitura, kuko baba babi baba beza uko bari kose nta banyarwanda bene wacu, nibo twakagombye kugira inama twababwira tuti mpungo mumva muri mu make. Wumva bari mu make koko iyo wabona bahora bashora ubuzima bw'abana b'abanyarwanda mu ntambara badateze gutsinda. Jose Rodir ntabwo bateze gutsinda ziriya ntambara. Ntabwo nzi impamvu Kagame na guverinoma ye batarebera ku byabaye batera igihugu cy'u Rwanda. Burya Perezida Habyarimana kugira ngo bamutsinde nabo barabizi neza yuko atari uko inkotanyi zarushaga tekitike yo kurwana abasirikare ba ex-FAR. Barabizi neza kujyo tujya tubiganiraho bakabitubwira abahoze ari abasirikare bakomeye muri RPF bashwanye nabo bajya batubwira bati kuko abasirikare ba Habyarimana bari barize igisirikare cy'ikinyamwuga no hanze mu mahanga bakomeye bazi taktiki zo kurwana n'ibintu byose, ariko ikintu cyatumye inkotanyi zitsinda Habyarimana n'ingabo ze nuko number one, ikintu cya mbere bari baratsinzwe muri media. Burya intambara zirwanwa kwinshi, hari intambara yo muri media, hari intambara diplomatike, hari intambara kuri front. So iyo kuri front rero ntushobora kuyitsinda watsinzwe izo ngizo ebyiri zindi. Niba ugiye kuri media ugasanga abantu bose bakwamagana, wajya muri diplomasi ugasanga ibihugu byo ku isi byose birakwamagana, niyo wagira ingabo zirenze Josepa mubare sinzi izo wagira izo arizo zose, n'ibikoresho wagira ibyo ari byose, niba watsinzwe muri media ugatsindwa muri diplomasi no kuri fronte y'urugamba rurwana rurasa amasasu uzatsindwa byanze bikunze. Kubera iki? Kubera ko ayo mahanga nagukomaniriza se ninde uzaguha imbunda? Nuko byagendekeye Habyarimana n'ingabo ze baravuze ati tubahaye ambarigo, inkotanyi zakoze ku buryo zitsinda mediatic war zigatsinda na diplomasi, ibihugu byose birimo bibumva ngo babaye hanze imyaka 30 ngo batagera mu gihugu cyabo ngo nibo bafashe batahe, kuko kwa amahanga arabumva batsinda kuri izo fronte ebyiri no kuri fronte yo kurasana bahita batsinda. Kubera iki? Kubera ko ingabo za Habyarimana zafatiwe ambarigo. None se udafite amasasu warashisha intobo? Ntibishoboka. None se kuki Kagame atabona ko inkoni ikubise mukeba wirenze urugo? Inkoni yakubise mukeba we Habyarimana ni nayo igiye kumukubita. Impamvu mbivuga gutya ni uko niba bariya abanyamakuru muri Forbidden Story
berekanye ko amahanga yose abanyamakuru bo mu mahanga yose batari n'abanyarwanda kavukire bakoraniye kwamamaza ubugome bw'ingoma ye bavuga batirananiwe muri media akaba yatsinzwe muri diplomasi byararangiye rero hasigaye ibyo avuga ati kuri front ndi muri Congo mfite amasasa yanabitse hirya no hino n'iki byose ariko biriya byo ntacyo bivuze ko amahanga umunsi yamushyiriyeho akadomo bari abanyaburayi bose n'ibiki byose nabo bagakora ibihugu nka 50 bikabyo bikomeye byo kwisubikira vade nimwongeye guha amasasa ingabo z'u Rwanda aho zirwana hose muzima amasasa none se barumva barwanisha aho bafite igihe kingana gute kuki batabona ko batsinzwe ngo basubize M23 aho igomba gusubira mu birindiro ibivemo abana b'abanyarwanda bo gukomeza babicisha bagerageze gukora amahoro n'abaturanyi nabo bazanaveho neza bareba n'ukuntu banavaho turanabasaba no kuvaho kuko enough is enough mwabaye hanze imyaka 30 murarira ngo mubaye hanze imyaka 30 natwe n'abagabo bacu n'abana bacu n'abuzukuru bacu turi hanze imyaka 30 mwumva se ko twe tutari abantu bakeneye gutanga tubone gakondo yacu nk'uko namwe mwariraga imyaka 30 ni chifu birangana mugombe muveho natwe dutahe ariko si ngombwa yuko mwemwe muvaho mujya mu buhungiro musimbura aho twari turi ahubwo twe turifuza none uko nta munzi nyarwanda yazongera kubaho niyo mpamvu twifuza yuko bashyiraga pira hasi bakaba ati ibyo twabayemo twarihariye twarikunze kwigize nabi kandi hari abandi banyarwanda babaye hanze imyaka 30 niho twahozemo ntibayeho kunzi buryana noneho bashyiraga pira hasi bavuga ati mureke dukore uru Rwanda iyi ni u Rwanda tuburamo twese u Rwanda n'impunzi zitabwa ntihagire kandi dushobora gutaha twubitse umutwe mudushyira amageragere n'ahandi hose mushaka kudushyira ngo ni uko tutazikiye amatwarari dushaka kuza twemye tuganira tuganira tuvuga ukuntu twakubaka igihugu hamwe kuko ntabwo twe twifuza ko hari impunzi yakongera kuva nta munyarwanda twifuriza ubuhunzi n'umwe ubaho ibyo ngiyo ni ukubica burundu ahubwo twiga uburyo tubana ku mugani wa Martin Luther King wavuze ati mwemere mubane nk'aba brothers and sisters cyangwa mumarane muzapfa mwese mushire isoluzio ni ukubana twese nk'aba brothers aba sisters abavandimwe cyangwa se niba twanze kubana tukomeze turasane tuzashira tuzamarana gusa bo barumva bahitamo iki njye numva iriya guverinoma Paul Kagame ikwiye gushyira agapira hasi ikava muri Congo ikareka ibyo kwiyenza n'amahane no kwiyemera ikamenya opozisiyo iri hanze ikabwira iti bavandimwe twarahemutse hashize imyaka 30 muri hanze tubakurikirana tubica tubahiga none nimuze tuganire turebe uko iki gihugu twakiyobora dufatanije iyo gihe niyo nama nabagira niyo ntekereza murakoze Frank tukumva yuko nubwo arushe ya mbere umunota Paul Kagame yayijugunye mu mazi turazi kuvuga kuko bizagenda kose arusha ya kabiri igomba kuzaba nk'abanyarwanda batekerereza ineza y'abanyagihugu tugize imana yagaruka kuko arusha barayipfubije kandi bayipfubije ku bushake tugize imana akaza arusha ya kabiri ikaza no muri sincere ndavuga nta mayeri ye nta marimanganya abantu bose bakaba bati twararwanye igice kimwe cyabaye impunzi imyaka 30 ikindi kigero kibaye imyaka 30 none abanyarwanda nimuze dukora arusha ituma rwose tutaryaryana duhuza amaboko duhana imbabazi dukora ibigomba gukorwa byose tureke kuvuza induru mu karere kariya karere abanyarwanda bahora bavuza induru kariya karere abanyarwanda tumaze kuba ruvumwa ku isi kubera agatsiko gahora katushakira reputasiyo itari yacu kuko abanyarwanda ubundi turifura turi abantu beza turakunda tugakundana tugirirana neza abanyarwanda dufite umutima rwose njye nkunda abanyarwanda pe nubwo twicanye ariko still mba numva umutima wanjye uri ku banyarwanda nkavuga nti nyamara turi beza nyamara hari ibyiza satani ndashaka yuko abantu babona ko abanyarwanda tubifite kandi turabifite noneho tugize amahirwe akaba arusha ya kabiri ni ukuri ikaza ari arusha nziza nta buryarya burimo n'ubwikunde n'ubwikanyize igihugu cyacu twacyubaka neza why not
imbabazi twababarirana nk'abana b'Imana, kwa ibihana bagomba kubifata bakabifata ko hari abakosheje. Nta muntu wamennye amaraso y'umuntu uzavuga ngo azapfa kubabarirwa atagize ikintu yishyura nta n'imbabazi basabye. Ibyo nyo ntabwo ari byo. Abishe ku mpande zose bazahanwe, ariko abazima batureke natwe tubeho neza, n'igihugu tugitangire kuri zeru, turere abana tugira abuzukuru, tubane kivandimwe n'ubundi byarahoze. Yebyo nibyo nifuriza Abanyarwanda Frank. Kumvwa na bene njya nkunda kuvuga kenshi cyane nti FPR ifite byinshi byo gutanga, yagatanze inda ya bukuru niba bashaka kuzarinda ibyo bumva ko ngo bagezeho. Bari abagabo mbona birengagiza ko babyaye bafite n'abuzukuru, ariko hari ibintu baba bakora ukabona ko we yaravuze ngo azarwana ngo nk'udafite icyo atakaza. Ubu ni Paul Kagame n'aba jenerali biwe, ukavuga uti si muntu uvuga ko n'abuzukuru be ntacyo bimubwiye, uje ku Banyarwanda bishatse kuvuga iki? Ariko ibi byose nkaba nkunze kuvuga ngo ni ikibazo cy'igihe twavugaga. Waba utekereza ko Kagame na FPR iwe iminsi nk'iyi ngiyi baba barigize batekereza ko izabaho, cyane cyane ko tubona ko barimo kunyagirwa ahadasakaye? Bari babona se, ntabwo barabona, ntacyo barabona. Usari niyo bigitangi ini ntangiriro Frank, ini ntangiriro, kuko impamvu ivuga ngo ntabwo barabona si uko ntabakunze, si uko ndimo mbifuriza ikibi, ndabakunda pe, ko njyewe nkunda abana b'Imana uko yabaremye, baba babi cyangwa beza ngomba gukunda. Ariko impamvu mbabwira, niba batihannye Imana ikomeza ibicira ijisho, muhindure pozisiyo, bakomeza banangira umutima. Nibakomeza kunangira umutima aho ngaho niho nababwira nti ntabwo murabona muzabona. Umuntu ukomeza unangira umutima, Imana imucira icyanzu kugira ngo agire imbabazi, kugira ngo agire ubuntu, kugira ngo atange icyiza afite, kugira ngo akorere Imana, kugira ngo agaruke mu murongo w'abantu bazima. Imana ikakwicira ijisho, ikagucira icyanzu, ukanga, ukongera ukanga, ukongera ukanga. Ni bya bindi n'Abanyarwanda bavuga umwana utumviye se na nyina umvira ijeri. Ubwo rero ndizera ko badategereje ko bumvira ijeri. Ibi ni amarenga Imana iba iri kubacira iti amahanga yose arimo arabareba, amahanga yose arimo arabajajinga, amahanga yose arimo arabereka ati nyabuna mwavanye mu Ventura muri Congo, nyabuna mwaretse kumena amaraso y'abakongomani, nyabuna mwahaye Abanyarwanda amahoro bakidagadura, nyabuna mwahaye akarere amahoro nabo bagahumeka, imipaka igafungurwa, abaturage ntibicwe n'inzara kubera ko batahahiranye na bene wabo bari mu Burundi, muri Congo, Tanzania n'ahandi. Bakanga bakanangira umutima, bakanga bakishyira hejuru. Nkamwe njya numva ngo Ventura numvise ngo abadepite baravuze ngo ntibayishyigire ku mugaragaro, ariko se barumva bari mu biki? Ubu ntibashobora gukoresha ubwenge bwabo ngo bavuge bati aho ibintu bigeze biri muri turning point, mureke nako duhindure umuvuno. RPF mumeze mute? Mwahinduye umuvuno mugahabana amahoro. Baranyumije, baranyumije Christine. Bimwe bya bintu twize muri primary, umugani w'abidishi, umwami w'abidishi, aho byabitaniye n'ingoma ya Paul Kagame, aho n'abantu bakirimo gukoma mu mashyi, bakirimo kubyina indirimbo ya Paul Kagame, babibona neza cyane ko irimo kuhirima. Nyine bafite amatwi, nibo bumva, bafite amaso, ntabwo babona ko ibihe aho bigeze ni ibihe biri kubahindukiraho, noneho bagakomeza umutima batari ko turi powerful. Wabonye ko Paul Rusesabagina abona doktora, ibi twabinyuzemo, baracyafite icyizere ko noneho iyi nkubiri donc uyu muyaga iyuraga izabasiga byanze bikunze. Oya, bazi ko ntacyo bakoraho. Byo nibyo bemera, nibyo narimo nkubwira, ntibabonye Dr. Paul Rusesabagina, abonye doktora, nabo batanga bakomakamo muri South Korea, bati Paul Kagame nani mumugire dokiteri, ntabwo ari cyo tubuze. Urabona dokitora bavandimwe muri RPF, ntabwo ari ibintu byo kurushanwa cyangwa byo ahubwo izo dokitora zombi, igihe navuze izo dokitora zombi ntituzanire amahoro,
niba tuzifite zifitwe n'abanyarwanda badukuriye nka Paul Kagame na Paul Rusesabagina. gukira aho hantu ukomeje ku kintu uti nyuma yaho Paul Rusesabagina aherewe iriya doctorat honorifique na université yo muri Amerika, Paul Kagame nawe yahisagura yo muri South muri Kure Decide. Ibi binyibutsa Yes. ko nyuma ya filime ngo imaze gusohoka Hotel Rwanda, Kagame ngo yahamagaye uriya mugabo wayikinnye ngo aramubwira ngo najye gusiba iriya ya Paul Rusesabagina ngo akini yiwe, kuko niwe mu hero wemewe. Ibi bintu wabona ko mu by'ukuri Paul Kagame na Paul Rusesabagina ikibazo kirimo ni ishyari rya Paul Kagame, kandi kuko bareba abantu bose aho Paul Kagame yanyuze hose nta kindi yagiye apfa na bagenzi be, ni ishyari. Kuko urebye ba Rwigema bapfuye, uburyo Rwigema yari akomeye hariya, abona ukuntu yubashywe mu Uganda. Wareba na abacuruzi bose ba Rwigara ni ku bijyanye n'amafaranga, wareba bose ba Kizito Popularite, ukabona ko uriya mugabo kanatubwira ati ngiye no kuri table d'honneur ndagusunika. Nge ndimo ndibaza, abonye Paul Rusesabagina Osiro hariya imbere y'abantu 180 kuri Paul Kagame, iriya ni insulite, ni ukumute, ni ukumujombera ikwasi, kuko table d'honneur ubundi ntiri, igomba kuba ari ya Paul Kagame atakibona. Twajya hariya za ntuza aho bajya kudiskita ibijyanye n'amabuye y'agaciro ya Congo, idavosi, tusigaye tubona umuntu bita Felix Tshisekedi ariwe uhicaye. Ubundi yaba hicaye Paul Kagame, ushobora kwemera ko imyaka 23 ishize Paul Kagame ariwe wari ushinzwe ishoramari ryose ryo muri Congo. Ni ukuvuga ngo nta soko ashobora kubona muri Congo utanyuze i Kigali. Bikwereke ko mugabo mu by'ukuri ari mu ihungabana rikomeye cyane, no muri denial, aho atemera ko ibintu byahindutse, cyane cyane ko tubona ko baba parebe b'Abanyamerika bamuvanye amaboko, nuko abantu batabyemera. Kenshi tukaba tuvuga tuti, mu gusoza ndifuza ko wagira ubutumwa bwihariye nk'umuvugizi wa MRCD, twasigira bariya bayobozi. Nkunda kuvuga ngo inyuma y'ibi byose Paul Kagame na RDF iwe na FPR iwe dufitanye urubanza, ni nkeka ko tugomba kujya tubishimangira cyane, kubera ko ibi byose ntabwo abantu bigeze batekereza ko iminsi nk'iyi izabaho ku gatsiko. Ariko ukabona ko bakomeje kwinangira kuri bya bimenyetso 10 bya Farawo. Ibimenyetso byaraje, nkeka ko izi ripoti zirimo zisohorwa n'abanyamakuru 50 bihugu 11 biri powerful, i Kigali bakavuza induru ngo Abanyamerika n'Abongereza barashaka gutuba amatora, bakagombye kubona ko ari bya bimenyetso byarangiye bya Farawo, umuntu bita Paul Kagame na triki yiwe na sisitemu yiwe, bakagombye gusubiza ubwenge ku nyuma, bakamenya yuko igihe cyageze cyo kwicara bagasaba imbabazi Abanyarwanda, bakaganira n'Abanyarwanda. No, urakoze. Hari nk'ibintu bisa n'ibisekeje ariko kabi nyine gaseka nka keza. Sibyo ko njye pour moi uko mbitekereza abantu b'abagabo bajye bagira ishyari rya kigabo. Ubundi udushyari tw'abagore umudamu nzu udushyari tw'abagabo ko tugira uko tuba tumeze Wembe cya wakisi twari chigo chi utuntu duto chanje yemu yambaye ingofero nziza shakoshi. reka nanjye nguri nziza yambaye iki agakufi ke tunu ariko yari abagabo ngenda basaba kugira ishyari ryiza musaba Paul wacu ba doctors bombi bose bari doctors nabasaba kugira ishyari ryiza ryo kurushanwa kuba hagira ugaruje abanyarwanda amahoro nyayo kuba bahuza izo doctora zawo zigirira akamaro abanyarwanda mu kugira amahoro n'akarere kose muri rusange nta kintu bivuze ngo uri doctor whatever n'indi titre ndenze hejuru ya doctor niba hari haba ariko icy'ingenzi mbona nuko baba abanyarwanda baba bari abaperezida bacu n'abatuyobora muri politiki hanze aha bose tubifuriza ibyiza ariko ibyiza bagezeho nibarushanwe nibagira iryo shyari ryiza ryo kurushanwa avuga bati ninde uzambara umudende wo guhuza bene kanyarwanda kuri same table ku meza amwe bagasangira bakicarana bagahana imbabazi bagaturana uwo muporo niwo tuzayoboka nibabikore barushanwe tubarebe cyangwa se bahuze n'imbaraga zabo bavuga bati reka tubogore u Rwanda kuko rwarabogamye rwataye isaro muri make u Rwanda rwataye isaro ndabivugira ko umunyarwanda ahageze hose baravuga ngo turaroga
ngo turabicanyi ngo tuzi kwicana gusa nk'uko mutatukize icyo yabiririmbye. Go ahead. None ntubeshyira se Oya, ni iki ntabwo nibyo twaricaye iyo tuticana se none bariya bakongomani miliyoni 15 barishe se bishwe n'abanyarwanda. Abanyarwanda muri jenoside se ni twicanye. None se kuba bamwe bari mu gihugu imbere abandi barahunze badashobora gutaha si ubugome dushyiramo. Ni ukuvuga ngo icyo nifuriza umunyarwanda wese uteye imbere waba dokiteri wagira master's degree wagira bachelor degree urugero rwose rwa education ugezeho cyangwa rwa titre honorifique ufite rukoreshe ushaka guhuza abanyarwanda nyabyo rukoreshe ushaka kureba icyubaka u Rwanda kitavuye mu kwiba kitavuye mu kuroga kitavuye mu kwibona n'ibindi byose bibi RPF yazana igihugu cyacu. Habyarimana yajyaga avuga ati zahabu yacu yavuga ngo zahabu yacu diyama yacu ni amahoro twari abakene. Abanyarwanda Aha, mu Habyarimana nta byazahabu byavugwaga nta diyama nta n'inganda nziza zihari ntazo numvaga ariko yavuga ko zahabu yacu diyama yacu ari amahoro. Amahoro rero burya ni diyama ikomeye cyane kabone nubwo waba uri umukene ariko ukaba ufite amahoro n'abaturanyi ukaba ufite amahoro n'abari mu gihugu bareka bagahinga bakeza bakarya bakaryama bagatarama. Kera twagiraga ibitaramo Francois tugatarama ku muganura abantu bakabyina za ndirimbo zose za kera za gakondo mu mihana hirya no hino mu Rwanda hose ubungubu ni ubwo bagitarama. None se u Rwanda rudatarama ntiruvugira inka ni ababyeyi ntibavuga ibihozo by'abana abagabo ntibajye hanze ngo basangire akantu bishime batahe banezerewe abagore basange babatekeye babagaburiye rwa Rwanda tuzi ngo nta rugihari abariyo niko batubwiye ngo umuntu wese ngo aneke undi ntabantu ngo bajya mu kabari ngo batarame bari bane batanu ngo bakoze gurupe ngo y'agaco ngo barabafunga ubwo se ni amahoro ngo bariyeri ziracyari. Nabi kwibariza Paul Kagame urwo Rwanda tuzana ibihiraho bariyeri kamara imyaka 30 turatuma ngo abanyerondo ngo barihane irondo murari irondo ry'iki igihugu kirimo amahoro bararironda abaturage igihugu kirimo amahoro abasirikare baba bahari bakazarinda igihugu cyatewe n'abandi benshi ba zindi institution zishinzwe iyo mitekano ariko umuturage araryama agasinzira akaba arinzwe mu gihugu cy'u Rwanda kiriho ngo barara irondo ngo abandi bakanaririhara unyumvire imyaka 30 irashize Gore n'abagore bararibona unyumvire. Ubwo se abagabo Kagame Paul yana namubaza iyo myaka 30 wahungabanije abaturage bacu please shyira agapira hasi ureke abandi bagusimbure baze bakwiye ko igihugu kiyoborwa nawe ujyemo muri abo bayobowe bakuyobore bakwigishe uko umutekano ukorwa na institutions zibishinzwe umuturage akarindwa agatekana agatarama akagira ibirori akabaho neza akavuga ati uru ni rwo rwa Rwanda twifuza twese. Ni icyo gihe nabwira abantuza bayoborana na Paul Kagame barananiwe imyaka 30 igihugu cyacu bakize ngo icyo bita ngo ni polisi eta ni ukuvuga polisi eta ni ukuvuga igihugu nyine ubona kimeze nk'ikirimo intambara kandi ntayihari ntawagiteye ariko hakaba amarondo hirya no hino hakaba za bariyeri hakaba ibintu by'imikwabu buri gihe ukagira ngo igihugu kiri mu ntambara kandi ntayihari yararangiye. Kagame Paul nabwira shyira akadomo ku ntambara watangije hanyuma utange n'ubuyobozi bagusimbure ukuri yo zame M23 ajyanye muri Congo abaturage baha amahoro abanyarwanda baha amahoro ucyuri impunzi munegosiye muganire he kuzongera kuba impunzi mu Rwanda na rimwe ubuyobozi burabananiye bararambiwe ibyo bakoze birahagije abantu bazarinda ibyiza byagezweho ariko ibibi bashinze mu gihugu byo tubemereye ko tugomba kuzabisenya ibibi byose nta marozi azongera kumva mu Rwanda n'ubwicanyi nk'ubuhari no gufungirwa ubusa nk'uko bimeze muri MLCD nuko tubitekereza ko turamutse dutashye twakora ku buryo nta muntu uzafungirwa ubusa
nta muntu uzajya uzumva n'uburozi. Uburozi ni icyaha kibi cyane, kiri no hasi cyane, giciriritse mu rwego rw'abantu bameze nk'abadafite education, batigeze biga, bameze nk'abaturage. Abaturage bo muri rimwe nibo bajya twumva umurozi umwe ku musozi, nawe akabazwa baramuhaye akato. None ubu ngubu haroga abantu intelektuweli, ibyo ni iki? Ibyo twabica tugaca n'amapurizo, kubona igihugu cyose cyuzuye purizo kurenza uko cyaba gifite insengero abantu basenga mu Imana bayamamaza insengero, ahubwo barazifunga bagafungura purizo nyinshi. Nyumvire, nyumvire ukuntu bakora Satani. Insengero barafunga bagafungura amapurizo menshi. Ubwo rero ibyo byose twabihindura, ariko ibyiza byagezweho byo tuzabigarira, kuko ntawe utifuriza igihugu cyacu cyiza. Nibyo rero nifuriza Paul Kagame, musaba ko rwose igihe kigeze ko atanga inda ya bukuru, akamenya ko abanyarwanda bari hanze dukeneye gakondo yacu, dukeneye gutaha, kandi akamenya ko igihe hari iki. Murakoze cyane rwose, wakomoje ku by'amagereza. Dukomeze kandi tujye twibuka intwari zacu, iya Kizito Mihigo ni intwari yacu, kandi tuzakomeza kugenda twibuka kubera ko yemeye gupfira guharanira amahoro. Biriya mu ntwari tuzagumya tumwibuka, nk'uko isi yose igumye kumwubakiraho fondasiyo izagumya kuvugira ijwi ry'abatavugirwa. Dukomeze kandi dushima intwari zacu aho ziri, mageragere hariya no mu andi mageza mu Rwanda, hari abavugwa n'abatavugwa. Dukomeza dushyigikira intwari nka Mushayidi Deo, dukomeza dushyigikira umuntu nka Idamange, umudamu rukumbi urimo ufunzwe azira ibitekerezo bye kuvugira rubanda. Tugumya dushyigikira umuntu nka Cyuma Hassan uzira kuba yarakomeje kugenda akurikirana iby'akarengane ka Kangondo. Tuvuga umuntu nka Theo Mubavu ufunzwe azira ko ngo yasomye igitabo cy'ukuntu ushobora guhindura ubutegetsi nta ntambara, nta mahane. Tugumya twibuka abantu nka Barashidi Barabose bafunzwe, Rashidi we ngo mu ntangiriro yazize ko yashatse kunga Kagame n'umuntu bita Pasiteri Bizimungu ubwo baherekanaga ku butegetsi. Tugumya twibuka tubwiye abagabo ba Kigali ko n'ibigwari ubona afunga nk'umuntu nka Tom Ryabagamba, bamuhaye ubusore bwe bwose akaba amufunze amushyize mu munyururu ubuzima bwe bwose, ngo nuko atashoboye gufata mukuru we David Himbara, uriya ni ubugwari. Tukavuga nk'abantu nka ba General Rusagara bafunzwe kugeza n'ubwo umugore we arimo mu minota ye ya nyuma yifuje kuganiriza umugabo we, umuntu wita Paul Kagame, akabyanga. Ibyo nabyo ni ubugwari, ubundi ni ibintu bidakorwa n'umuntu. Aho tugumya kuvuga ko mu by'ukuri rwose ubutegetsi bwa Kigali bwakagombye kunamura icumu, bakamenya ko bagomba kuganira n'Abanyarwanda. Reka rero rwose tubashimire mu buyobozi bwa Radiyo Ubumwe, byari iby'agaciro kubagira Madamu Christine Mukama, kandi dukangurira abakunzi ba MRCD, abakunzi ba MRCD muzi ko igizwe na PDR Ihumure na RRM, tugumya kubwira Abanyarwanda kuyiyoboka. Tubwira n'abandi mu yandi mashyaka n'amasosiyasiyo dushyiramo imbaraga, kubera yuko nkeka ko ibi bihe turimo ari ibihe bikomeye, kandi aho umunyagitugu tutagomba kumureka ngo ahumeke, kubera ko byanze bikunze agomba kuzumva ko igihe cyageze ko aha amahoro Abanyarwanda. Yunamura icumu, ntihagire umuntu ugenda yigengesi mu gihugu cye, aho tubona ko bakwirakwije abicanyi muri diaspora, haba muri Amerika, haba muri Canada, haba za Buraya hose no muri Afurika hose, aho bakeka ko ngo kugumya kwica batavuganwe n'ubutegetsi, kugumya kunyanyasa twe twese tuba tuvuga, ari byo ngo bizatuma badahungabana ku butegetsi. Ariko tubabwira ngo ikibazo cy'igihe, iyo urubuto ku giti rwahishije ntabwo bisaba umuyaga cyangwa umuntu kunyeganyeza igiti, iyo urubuto rwahiye ruragwa. Ingoma ya Paul Kagame rero imeze nk'urubuto ku giti rwahishije, ntabwo bisaba azasunika, ubwo rwonyine ubwarwo ruzivanaho ibyo bya bikorwa bakoreye Abanyarwanda, bizagaruka bikabagiraho ingaruka, kandi tumubwira tubibona. Reka tubashimire rero Madamu Christine Mukama, nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye François mutuye mu bukuruzi bwa Radiyo Ubumwe. Dushimire n'abari ku buyobozi bwa tekinike, nk'ibisanzwe ibiganiro bya Radiyo Ubumwe na Kadashira, turabakunda cyane. Merci.